Twari tuzi ko turagusaba. Nsanga hano ho, nsanga aho nagiye gutaha nsanga. Ko turagusanga kuri Imana. Akazi sera. Akazi ko niba mushaka na hariya kwa Nubwa kwa Rodrigue hariho amatafari kandi aba yikorera aha ngaha narabizi. Ariko se ngwinira. Mbona nako. Niba mufite gahunda rwose mwatwara. Duherutse guhura uri kuyikorera mu gitondo cya kare kare. Bavuga ko uvaye amatafari urayatwaje ntabwo ariho yikoreye. Oya, amaye agadama babaze ba Rodrigue Buriya buri wayishyira. Ngwene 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 ngwene. Oya, amafaranga ndafite ni Yarayikoreye amafaranga. Ikibazo cyakesha warangurije. Njya kugura kariya kamasa ko kwa Ntuze kwa Rugira. None se Warangurutse cyane. muri gupanga gutwara ryari? Gutwara. Kanjye sinakorera ngwene. Ngwene aramwambuzi to aba ngaba se atuvuga ngo yateje abakozi ngo batwikorere mu gitondo cya kare kare. Ndamaze kugira amafaranga usibye ko nta kantu ko mfa kurekura ngwino. Nta kuri amafaranga. Dore kimwe cyiza kiraza amashuri. Ha! Utabyutse ngo wanike biriya birago biranika. Ha! Wibuke kugura imiti yo gutera ibijyanye. Umfasha, niko sinina. Kara, Uri kubwira ni? Ubwo ninde ari kubwira hano ra? nu, Papa wawe. Here's God. I get coconut head. I get big Aha ngaha ko ari wowe twaje But I'm not kugusura ari here kubwira ni God. hano ngaha atari wowe. Umugabo nawe usigora jambo. Nyana zimbwa mwe mugire mbaho kukazica mukare. Nawe gutera imiti muri byo bijyanye. Supposed to hear of this. Ntabwo uvuze byose urembwa pe. Kuko urabona karamvangiye nari nzi ko njye kubatereza mpita mbamba ariko sha ndakereka kanze kanze ngasa.